Aramvunnye we, Olivier, aramvunnye we, mama, aramvunnye we. Sohoka aha, shaka umwana wanjye. Sohoka hano, wabaye wowe. Umva, kanze nkuremo imyenda, ubundi nkwereke uko inamba zambarwa. Reka nkuremo imyenda sha, nkwereke. Hakundi wambobo, ninde wakurangiye hano? Umva, kankuremo imyenda, nkwereke uko inamba Agwenda zambarwa sha. nakupete wakijya. Umva sha, kankwereke sha, kankwereke uko inamba zambarwa. Umva, kamubwize ukuri wa mugabo, ntabwo umwana wanjye sha, ariko mwana. Buno buri mugisha. Mwana wanjye, reka nkwere ako mwana. Ubita wowe. Uri mukuru wanjye. Ibyo ngibyo se birandeba? Jye uswa ntwara umwana wanjye mwana, usika ashaka kuntwara umwana ni inyume wa shaka, arakomeye, wagira ngo shaka mvamo mwana. Umva se, mbabarira mwana, hasi ibi ni ibiki mwana? Muraniraniye mwana, kavuze ibi ni ibiki mwana? Umva se, mureke. Turaba we, umva se. We mayibobo. Ayowe. Nkira mayibobo koko ngira ngo. N'abagabo mwambaye imyenda yanjye mwana, mu myenda yanjye mwana, umva njye. Nzongera nakubona aha ngaha. Ntabwo biri burangire nakurya n'amenyo we, nakumira mwafatiranye muri babiri mwembe mu myenda yanjye mwana. Ayiwe, uri kumbabaza mwana, ayiwe. Wavunitse he? Siri kumva uri Aho ngaho mwana, ave wowe, uri kumbabaza. Fasha tumujyane mu gacucu bana. Ako mwana, munyimye n'imyenda yanjye mwana. Wakomeretse cyane. Shaka njye kwa mudugudu sha. Genda mayibobo. Ave, reka nandagire ndebe ko gafata. Olivier, ndebe. Olivier, Iki uzi ikintu nanjye kubabwira? Banza wumve, ariko banza wumve ntacyo. Ufite icyo Uko kibazo? mbonye mama wawe na nuza na wa muhungu na wa murumuna wa mabuja. Inde se mama se? Musaza wa mabuja. Abaye iki se ka? Uzi ko bakase inyuma y'inzu, mbona mama wawe ashobora no wongeye guturongera. Agira ati. Nahinje kwabwa nsanga murimo munarwana ahangaha. Kumva ikintu bari kuvuga. Uyu nguyu nabe gicanga, abanza ujye kureba ko mama wanyu Ngo atagiye. iki, mubigenze gute? Mama wanyu aragiye. Betonze, betonze, bahamagarike. Agiye keri. Betonze, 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 bahamagarike. Mani, muhamagare kuri muza kuri number call. Ndi kubona yananyandikiye, yanyohereje voice. Reka twumve. Yo Olivier, umva se, ni na mère wa mani dukase mu gikari mani turikomereje, arambwiye ngo nyine muherekeze ku mudamu nyine bari baturanye kera kiba i Kigali. Sinabibabwiye. Ndabizi nta nubwo amenyereye i Kigali mani, ni njyewe ugiye kumuyobora nyine aho bakora i Kabuga mani, ariko nyine tu rero nagira ngo ngurabure nyine mbone cya Kabuga nyine kitureba nabi, nagira ngo kitaza kuba ubundi busutwa nyine tu. Umva, ntabwo nagira bireba ibintu bankoreye aha ngaha njye no Asi ibibazo byose ubundi umuntu wabona nzabivamo, ndagira ibyanjye nkagira n'ibya mama. Mbese tukujyane mu nzu? Itonde, mfata hano gutya. We mfasha njye kuzana. Bya mama wanjye mubyihorere. Mfasha nkwereke, mfasha nzane akabande hano. Umva, kariya kabutura kanjye karateguye se? Nari nakameshe ariko bukumi. Ntabwo kamfata akaguru mani. Uko tutagerayo waba habaye kure. Erega inkuru ziba zabaye inkuru, chérie. Ase. Cyakoze kuva nahava Dubayi. Mbega kampani Mbega irakuryohanye nyuma ya Dubai. Noneho naguze kiriya kigabo. Cyaze nahise mvuga ati nahise mvuga Genda, mani genda. reka oya, ntabyo kugenda. Kiriya Ariko se kigabo kingana ukeneye kuriya. Kiriya nicyo cyiza gifite cash. Gifite How are you? cash. Uzi ko utazi umujyi Igisaza, man. uzi ko Uzi ko kiruta utazi na umujyi. Akira rero nkubwire. Eh. Inkuru ni iyi. Noneho cyambyinishaga ngahita mvuga ati nzahita nsezera iwacu nta Sha, bintu gusa byinshi. nubwo numva wowe wakunze Natwe njye ntabwo nawakunze. Sha noneho haba vibe nziza. Noneho Biriya bintu akantu kanangaje gahari. Mani abantu Akavuyo wapi? Njye biriya bintu ntabwo nigeze ukabona umuntu ari kurira ku muhanda ari relax. Mbese warabikunze? Usanga ku muhanda abantu bose nijoro baba babaye wagira ni bwo. Ahubwo utabikunze bakunda. Ah, ibi Kino rero mfana abakobwa b'inaha murirya se. Ibintu ni easy easy life ntabwo ni wowe wiryaho. Don't panic your mind baby. No. No. Ahubwo we ntabwo uzi. Reka nkwigishe umujyi ibintu byawe. Umva hano tugende mba barapanga. Oya, no, no. Bwakeye ute se? Bwakeye neza. Ko mbona warakayera? Nakurakarira si ibintu nagutumye ubu ngubu tugeze saa tugeze Sha ryari? ntukagire akabera, ibintu biba bigoye kubibona. Kubibona biba bigoye. Vuga gahora rero. Nabizanye. Ubu nibyo nzanye aka kanya. Hanyuma ubikuye he? Ibi ngibi mbikuye muri Tanzania. Bikora bite se? Ibi ngibi rwose ikintu urakora ni ukumuhereza mu biryo cyangwa se ukabishyira mu cyayi. Vuga gahora ariko we ntabwo ujya wumva. Oya ntabwo ndi kuvuga cyane nawe. Ndi kuvuga Wavuye gake. bangahe se kugira ngo mbyizere? Umva, umugabo bita Karori se ntabwo umuzi ko ejo bundi yapfuye. Ntabwo umuzi muri ino karitsiye. Ino karitsiye iminsi wijya kuvuga byinshi rero. Shyiramo nyine ntabwo nshaka kubukora. Dore wowe ugiye kugenda urumva uhite ko ufata uvugute gutya. Numara kuvuguta uhite ukamuriramo nko mu cyayi. Urumva ubishyizemo gutya n'ibibabi yahita abibona. Ikintu wakora ni ukubifata ukabikamura ukamushyiramo. Ariko mu biryo byo nka cyagiye watetse dodo. Urumva ako se nawe banza wumve kugira ngo utabikora nabi. Nka cyagiye watetse dodo uhita ukubikata ugahita ushyira mu mboga. Oya ndi kuvuga gakeya. Wowe ufite ubwoba Hanyuma ngo bw'icyo ngomba kukwishyura angahe? Twarenza nka miliyoni 3. Ntabwo zarenga. Miliyoni 3 se twavuganye 3 cyangwa twavuganye? Genda ndakohereza kuri telefone. Byose nyabone yuzuye. Kandi ndabikwihanangije. Umuntu ukubona genda ndakohereza kuri telefone. Uri kubyumva ute? Numva bisa nkaho byagabanutsemo ukuntu. Umbwire sinkukomeza. Uri gake gake ntaribi. Sobonye ko naje nigenza se noneho. Wagodwa ibintu wihaye. Ibintu wihaye umenye ko ari njye muvandimwe ugira. Abantu bose bamenye ngo ndakwanga, kuba wumva ushaka kunteranya n'abantu bose. Ubona nakwanga se ninde muri kumwe muri abo bibwira? Erega Olivier ndagukunda nanjye ntago nkwanga. Ibyo mba nkubwira byose mba nkwifuriza iterambere. Ari kubabara. Ko muko ntaribi. Se ubona kiriya kigore mani kitazanyica? Ah mugore si se wamwishakira ubundi buriya agiye kumutereta ubundi gusa. Sha uzihangane. Uramufatishijwe. Uzihangane ntuzakora amahitamo. Wombwire nubabara. Ko nta bwo urazirika ari uko mbabara wowe zirika ntaribi. We n'ubundi urababara kubabara ariko nta kuntu nanone nkujenjekeye se ubundi wazakira. Uko nguko ntaribi aho aho. Urumva Olivier ntabwo nkwanga nanjye mba ngira ngo uzavemo umuntu w'umugabo. Ese ubundi ibintu nkora ubundi ubibona ubiha agaciro cyangwa ubirengagiza ugira ngo uneranye n'abantu? Si ukutabiha agaciro Olivier rwose. Ese umwishe? Kuguruka wow, shumbaye mwiza. Bye bye. Ariko igihe cyose mwabanaga njye wakamuhobeye gutyo. Asiwe ko mama nazi ibintu birimo. Brother makuru. Ni sawa. Shabaye Ni meza. mwiza. Ko mbona se phone wazitaye hasi. None se si mwari mugiye kunyica? Yarakwishe bakwishe. Shimana we. Amakuru. Ntabwo Umeze natwe wazanye. Kuko ngiye Oya nyine kwicara nanjye hasi. niho nari nkigera mu rugo. Umva drip zanjye Oya, siko. icara hano tubanze Oya, icara. turebe hanze. Icara kabisa. Urababona ute se? Umva genda ubike ibyo bikapu chéri. Kano kaporo nanjye. Ni twiza two ngutwo ni utwa Alvage natuguze Kampala. Uri umeze ute se? Sha byarebye uko Warahindutse warabyibushye ibiryo byose twari kurya wasigaye ubirya. Ntibaze kubyibuha mana yanjye. Kaze nkwereke ka kavuna muhito nze nkahuhure n'ubundi niyo ryayo ngo ni magorwa. Agowe se yaragowe yabaye iki? Kankwereke. Sha, ubu ni butamwica ndamenya ko. Ndahera. Mbega umugore w'ishitani ageze aho agiye kuroga bosi. Ntabwo ibi bintu nabyihanganira. Reka nze nirukanke njye gushaka amaso tumuhururize. Mbega umugore uyu si umugore n'ishitani. Kanze tubonane sha ibyo yigeze. Arapfa arakavuna umuheto. Olivier, ahubwo narose inzozi mbona ikinyamaswa kinkuramo umutima. Kuki? Ni ukuri. Asiga ibyo bihuriye n'ibintu turimo. Wabanje ukamara Ndi ubwuri. kukubwira inzozi narose. Narose mbona ikinyamaswa kinkuramo umutima kandi 90% y'inzozi ndose. Ako nta nubwo warota n'inzozi nziza. Ibyawe niba ari ibintu bibi gusa. Nyine nganzirika. Kumana, ubundi wowe uteye ute? Ariko kuki buri munsi uhora unshimura? Ubuje ibibazo nawe. Chéri wavunitse. Byakugendekeye bite? Sinari ka cyayi. Ese bakubwiye ko nshaka icyayi? Se ko ufite umutima mubi. Ibaze ko ndi kugukorera akazi kawe. Ate chéri banza unywe kuri ka cyayi. Kanyweho kandi rwose noneho niyemeje guhinduka. Nanone bamuntera ishyari. Ishyari ry'icyo ariko wacecetse. Siko nta n'umuntu wankorera. Kora ibyo ukora ugende mbanze mvugane n'umugabo wanjye. By'abagore n'abagabo wamugana. Si chéri kutanywa. Karacyashyushye. Nese wambabariye ntabwo uri bunyirukane. Nakubabariye ntabwo ndi bukwirukane. Na murumuna wawe nashaka nawe ahagwa. Nta birabaye. Averi kumbabaza. Siwatse kumubabaza ugakora. Washyizemo ibiyiko bingahe by'isukari se ko najya mu isukari? Subizi se ni bibiri. Ni ibiyiko bibiri byonyine washyizemo by'isukari. Chéri rero bunywa kuri ka cyayi ngiye kugutekera. None ndumva mwana yanekeye na ka cyayi karyoshye. Uzwa n'iki zunika ibyanyu bamushwana mukongera mukiyunga. Abagore n'abagabo. Ako mwana mubwiye iby'inzozi narose. Azizo nzozi zirahamuri. Sha simbizi nyine tu. Nsengere. Ayiwe. Yashyiramo neza. Ntumbwira ko nkwemera warangiza ukaneza abantu. Nawe ubundi Olivier, ni ukuri kw'Imana ntabwo nkwanga. Nizo wanyanguka amande. Ntabwo nkwanga ibyo mba nkubwira byose mu iterambere ryiza mba nkwifuriza. Baduteranya se nawe kubizi bari wayifatanyije n'uyu mugore. Niteranya n'umugore. Wari warihuje nawe mundwanya ako wenda hari reka nizere ko ahindutse tugiye kugira umuryango mwiza. Ega nanjye ntabwo najya ahantu banshihu. Wowe waneranya na mama ubwo njye nagukunda. Ako Olivier singiye kukubeshya pe. Ariko nubwo uyu mugore ibi byose abikora, umutima wanjye uracyari kuri Miri pe. Kayibaze ayo ukuntu mba numva wasariye mu bagore mwana. Bunani nama wangira ngo basi umbwire ati bikore gutya, wibikora gutya, ariko ubikore ujya ukambwira ngo abagore Miri se Miri, ubundi uriya mukobwa ubundi ibye ni ibi. Abaragu nagukoreye ibintu bibi ruturiye rundi. Agenda. Uti muri gutera cyane. Iki? Uti muri gutera cyane. Ese ubaye iki by'imvune bihuriye aha ukajya wigira umusore? Ari bimfatira umutima uri gutera cyane. Ubundi ibyo bintu byawe byose uba Umutima uri gutera cyane. Ese ubaye? Umutima uri gutera cyane we. Fatira umutima uri gutera cyane we. Umutima uri gutera. Wayikiza ako kanya kawe, bitu. Fatira umutima uri gutera we. Mana yawe. None hano umuntu hari ngo napfa. Ese uri kumubara ye mwana? Ibibazo byo muri uru rugo nanjye narabihawe. Ubaye iki mwana? Ko ari muzima ubaye? Magorwa ubaye? Magorwa.